bayitangiye muri 1990 mbere ya October bitegura gutera no gutangira struggle bari excited tugiye gutaha uratahute urahura niki iyo excitement niyo yazanye abantu ariko excitement ikabamo na anxiety kubera ko hari abavugaga bati ese u Rwanda rumeze rute rufite ingabo zimeze gute rufite terrain imeze ite rufite population imeze ite rufite inshuti z'ibihugu bikomeye zimeze gute zizitwara gute iyo anxiety ikabamo then excitement nyine y'urubyiruko ngo turatashye as if ari ukuza ukanukinga ku mupaka bagafungura ukinje that was not the case byaje gukurikirwa na intense suffering ya yindi yaha abantu bagera ukabona mugiye kuba extinct mugiye gushira ukabibona ngo we are finished we are done nta bundi bw'inyagambiro dufite niko byari bimeze ariko muri uko guhura niyo intense suffering ntabwo byabujije ko habaho recovery nyuma ya recovery hakubakwa n'imbaraga zaje kuvamo guhagarika genocide mu kwa kane 1994 it's a story that encompasses the following values which later became basis for the success of the struggle. One, a great sense of patriotism. Great sense of patriotism angaha uyikorofayinga uhereye kuri the intensity of suffering. Urebye nyuma ya 94 abantu binjiye 90 itariki ya mbere yo kwakira mu byumweru bibiri. Buri muntu wese yabonaga ko abantu bakoze a suicidal move gutera u Rwanda barabibonaga ko bakoze suicide bakomitinze suicide ko bidashoboka icyafashije muri icyo gihe kugira ngo abantu bata breaking kugera aho umuntu a breaking akavuga ati I give up completely ni that great sense of patriotism gukunda igihugu guhambaye ku buryo ibyo kuvuga ngo kanaka arapfuye twari turi ku murongo dupanuwe turi 30 dusigaye turi 5 icyo gihe it doesn't matter niko kuvuga ngo ababande 25 niba bapfuye bapfiriye igihugu abatanu basigaye let's go kandi bimbabwira nibyo bimwe nibyo practically nibyo byarabaye icyakabiri an unprecedented level of selfishness kutikunda ku giti cyawe kutikunda wowe ubwawe ibyo ngibyo twarabibonye hari testimonies zabyo aho for example umuntu ya picking a one simple example aho umusirikare yaraswaga ukabibona ko ntabwo muri bumutware kuko muri under fire muri bumuheke ikindi ntaho mwamugeze umwanzi araho ngaho ariho arabasatira umusirikare akagira courage warashwe yo kubwira bagenzi be ataho kugira ngo bamfate mena mabanga ni mundasi abandi bakabitinya kubikora hakavamo umwe agatinyuka akamurasa abandi bagakomeza so iyo level ya selflessness yo kutikunda araho nayibonye hamwe cyari igihugu nagiye gusura nacyo cyarwanye intambara nk'izo ngizo zikomeye cyane cyitwa North Korea abantu batagifata ntazafatwa ko nagiye muri North Korea nagiye 2009 banjyana mu irembo ry'intwari zabo imwe yabaye interesting naho intelligence officer wabo
umukuru w'izo ngabo yarafashwe mpiri n'abayapani bishimira ko bagiye kumukuramo amakuru yose icyo yakoze yafashe ururimi ararukurura ararurumara araruca ati nimumbaze ntabwo yaragishoboye kuvuga abantu twari kumwe dusubiye aho twacu ducumbitse ndababwira ntari ko twagerageje gukurura ururimi tukaruruma tukareba aho tugeze ntaho twagejeje ururimi rurababaza pe ariko urumva iyo level ya selflessness kuko ubundi wafashwe ushobora no kuvuzwa ukamena amabanga ukavuga ariko urumva nk'abo basirikare bacu abenshi they did that ntabwo ari umwe si babiri si batatu hari nabirashe turaza kubageraho ikindi na parallel level of charisma valor and courage ubutwari numurava ubutwari bwo ku rwego rwo hejuru ubutwari buhanitse pe ubutwari buhanitse ukabubona ukabona ko umuntu abaye intwari mu buryo bufatika so your level ya charisma valor courage yari ku rwego rwo hejuru ibyo byose byatumye mu ikubitiro RPA idashira kuko ubundi looking at the balance of forces kuri teruko zari zimeze the RPA risked extinction ikindi an exhibition of great resilience under intense suffering and uncertainty intense suffering abantu bakagira resilience kuba resilient nuko namba ahangaha umuntu yatanga example nkaho ibintu byose byananiranye mu mutara hariye kuko intambara niho yatangiriye ka gitumba then mutara gabiro ryabega nyagatare muri ibyo bice aho intambara yananiraniye abazayirwa bamaze kuza abafaransa baje and then RPA idafite abandi bantu bariho baza kuko abagombaga kuza bamwe Uganda yabafungiye amayira abagombaga kuza abandi mu rubyiruko rutari rutraininze ntahurwa kurwana so abari bakiya rero babuvaho remedy bajya muri parike y'Akagera kuyijyamo kuyimaramo 2 weeks nta biryo nta mazi iyo level ya resilience abantu ntibamanika amaboko baka resistinga ibyo byumweru nka bibiri kugera aho baje gukurirwayo byo turaza kubigeraho the level of resilience yari ikomeye cyane kandi mumenye ko resilience buriya resilience iba ku muntu ku individual ikaba kuri organization nayo ikaba resilient ariko ikaba no kuri nation nayo ikaba resilient nuko nguko biba bimeze nuko umuco ukura uva kuri individual ukagera kuri organization bikagera no kuri the nation itself nababwiraga selflessness nibagirwa akantu kamwe nakabwiye abamwe twari kumwe gishara ubushize cyangwa ahuye sinibuka kutikunda ntabwo ari byiza kukibagirwa nkibukijwe naho ngaho force yacu yari iri mu Kagera yabaye surrounded n'umwanzi ariko ategereje ngo haze ibikoresho bihagije kugira ngo akore assault ya nyuma abamari haza kuvamo utwana tubiri dutoya tw'imyaka 13 na 14 hari utwana twazaga of course tukaza kujoininga kubera ko abiwabo babaga babishe hariya mu Butara utwana turaza tujya kuri training tugumaho ngaho kuri training wing aho bari babasaraundingiye utwana tubura ibiryo kuko twari tuhazi muri ibyo bice dushaka kuhava ngo tujye gushaka ibiryo muri uko kugenda buhura n'umwanzi abufashe ati numutwereke aho bari neza kuko bari basaundinze igice kinini ariko batazi exact location ubwana buribwira bubiri imyaka 13 na 14 buti baraye bahavuye ngo bagiye ngo berekeje ku rusumo ngo mwahatwereka
bati twahabereka n'ubu niho tuvuye ubwana burabafata burabayobya bubajyana ku rusumo bubagejeje mu mateme ya za nasho bamenya ko ubwana bwababeshye barabwica bwombi ubwo urumva niba umwana w'imyaka 14 ashobora kugira uwo mutima ni ukuvuga ko the struggle was destined to survive niba umwana muto ashobora kugira iyo commitment akibwiriza kandi ntawe umubwiye bugafa ariko bugasavinga abantu benshi cyane benshi so ikindi ni high level of patience patience and keeping focus to the cause kwihangana kuba patient nturuzinga focus ukwihangana niba mwarabwiwe muti twaje kuri balleting u Rwanda icyo dushaka ku Rwanda mu Rwanda ruteye neza rwunze ubumwe bw'abanyarwanda unity y'abanyarwanda ruteye imbere so kuba patient nubwo muri icyo gihe gitoya kubera umunsi ku munsi w'ibibazo rimwe na rimwe patience irashira patience ishobora gushira ariko keeping focus ukaguma muri patient byaradufashije cyane ikindi ni consistency amongst insurmountable challenges consistency kuta deviating nguve muri wa course of action nguve mu nzira warimo so the RPF struggle yakomeje iri consistent throughout nubwo haza ingorane zingana gute yagumye iri consistent ntihinduke ikindi ni making right decisions and sticking to them gukora the right decisions the RPF leadership yakoraga right decisions ikazigumaho nubwo izo decisions zabaga zikomeye zitoroshye yazigumagaho the right decisions and sticking to them ikindi ni economy of effort amidst the scarcity of almost everything economy of effort gukoresha bike ya cyane bishoboka ariko bikakugeza kuri byinshi bike ya cyane bikakugeza kuri byinshi it applies even today ku gihugu cy'u Rwanda nubu is the same process that operates igihugu gukoresha bike ya gifite bikakigeza kuri byinshi abantu bamwe baza bagatangira kuvuga ngo no ngo uyu ni umutungo wa Kongo wasahuwe ngo uyu ni amabuye y'agaciro yasahuwe ngo ibi ni ibiki ariko gukoresha bikeya bikagera kuri byinshi it applied kuri organization ya RPF ya struggle it applies to the Rwanda nation today ikindi embracing discipline as an important weapon to fight and win the war discipline yo ku rwego rwo hejuru discipline yo ku rwego rwo hejuru kumvira kubwirwa no kumvira buri muntu wese uri muri RPA uri kuri struggle icyo bamubwiye akacyumvira niba ari ukujya muri ambush ntukorore kandi gukorora kwari rampant nta utarakororaga kuko koro uyu mwanzu uri mwambusha umwanzu arakumva kujya muri ambush ukarwana no kudakorora amatwi hafi kumeneka kuko iyo ufunze inkorora igomba gushaka aho isohokera ariko the discipline yo kuvuga kuko ukoza gakosa gatoya ukica discipline operational discipline ibyo wakwica ni byinshi cyane so embracing the discipline as an important weapon to fight and win the war discipline yarafashije cyane muri struggle ikindi na adaptation and innovation as a means of survival adaptation and innovation as a means of survival kuko urwanda uko rwari ruteye mutara uri very flat umwanzu arakoresha tanks arakoresha burenda arakoresha indege okay ukugenda ujya west biroroshye hari imisozi ubugabanyije kuri use ya tanks uko ukomeje ujya mu birunga
ibirunga ubwo uba wiriminating the tanks uba wiriminating za tirare uba wiriminating indege kubera the canopy yuzuye ntabwo indege zakubona so ubwo busubjecting umwanzi nawe kuza namaguru nkuko na ugendesha amaguru the only difference nuko umwanzi yijuse yariye kon the beef wowe ushonje ugomba gushaka ukumanuka kintu igikwibirayi gutyo so kuya ariko still mu birunga kuya adaptinga mu birunga was not very easy aho temperatures manuka zikagira kuri kabiri kuri kane imvura ikagwa from morning to morning urwondo rukagira mu mavi umuntu ushonje ntashobora kuba yashingura ikirenge biragoye kugera muri ambush umwanza akaza kubera intoke n'ubukonje n'inzara intoke zikananirwa gufungura sefu y'imbunda ukananirwa kurasa kubera ko abandi bagashyiraho amenyo kugira ngo ushobore no kuba warasa so ariko kwiadaptinga muri iyo environment ntuvuge ngo environment iri hostile ngo I will not operate ngo birananiranye nibyo abene navugaga bya resilience patience n'ibindi ikindi ni decisiveness including taking big risks decisive kuba decisive ariko ibyo birajya kuri leadership ya struggle kuba decisive gufata ibyemezo kuba decisive naho everybody else atabyumva ariko mu interest za struggle the leader gafata ibyemezo and then turaza kubigeraho ibyemezo bimwe byafashwe biremereye ikindi ni ideological clarity that distinguished the RPF from the adversary ideological clarity kuba very clear ideologically mu mutwe wawe nta confusion irimo about ideology na philosophy iri bu guiding the struggle no kuzakomeza kubaka igihugu nta confusion nimwe ufitemo nta confusion ufite about ziterwa n'abantu bari ideologically bankrupt ethnicism amoko amacakubiri intrigue utwo tuntu nkuto all those negative aspects zituma umuntu atavaho ari ngo agere aho aje ibyo the ideological clarity ya fighters ya RPF yari very very strong the army yari highly politicized bazi neza icyo barwanira bazi kudistinguishinga the enemy from friend bazi neza icyo bahagarariye for example niba mukurikirana muzumva indirimbo the RPA yaririmbaga muzazumva zirahari none mwumve n'indirimbo ingabo za Habyarimana na leta ye babikindi ibyo baririmbaga bamwe bararirimba amacakubiri bararirimba kwica abandi bararirimba kubaka igihugu cy'ubumwe bw'abanyarwanda ibintu bibiri bitandukanye completely byerekana ideology zitandukanye so ideological clarity yo was a very important tool yafashije the RPF kuba consistent na objectives zayo ikindi no organizational superiority to minimize losses and to outwit the enemy organizational superiority yuri ufite bikeya nubwo mwaba muri bakeya organization ari muri superior muri well organized well structured and organized muruta bafite byinshi n'ibigufu byinshi n'ibikoresho byinshi bitari well organized so organization superiority ya leadership yacu yari nayo an important element muri struggle ikindi was a well defined vision embraced by all fighters and keeping focus to it as the end state kugira vision yo vision ikaba ntigirwa na leadership gusa
ikagirwa na organization yose yo muri struggle ikanagirwa na every fighter bakabaze ngo vision ni iyi kandi iyi vision ni izatugeza kuri end state tuzabohora u Rwanda byanze bikunze tuzabohora u Rwanda ku buryo n'umusirikare warapiye waraswaga kuko y'umusirikare rashwe arabibona abenshi bafite experience ku rugamba arabibona tukuntu narashwe I will definitely die so akaba afite na time yo gukomeza kuvuga akagira amagambo avuga abenshi muri bo bavugaga amagambo kandi ari consistent twagiye twumva no kuvuga ngo genda pfuye ariko basha ntumuzabimbwa keep on intego muzayigeraho jewe ibyanjye birarangiye ejo bundi twicaye ku twandika amateka twatangiye kwandika ya struggle tubara aba ofisiye bacu baguye muri liberation ya Uganda abakuru atari abasanzwe abasirikare bato no abakuru dusanga abakuru bari 66 ukibaza icyo abantu bapfiraga aho ngaho kikaba ikibazo cya gatatu kugeraho uri baretinga igihugu mugafata igihugu mukajya mu ngabo zabo mukaguma mucunaguzwa ko muri abanyarwanda ko muri impunzi mwibutswa ko ntabwo igihugu atari icyanyu nubwo mwagira amagrade nubwo mwagira imyanya mu gategeka ko still ntabwo igihugu ari icyanyu uko gucunaguzwa no kwangwa niki so kubwira abasirikare bari muri NRA ingabo za Uganda ngo dutahe tujye gushaka igihugu cyacu kwaru yari mbarutse gusa wo wabwiraga wese immediately uretse ko batinyaga kubwira abantu mu ruhame kugira ngo ibanga ritameneka ariko umwe ba identifyingaga umwe buri umwe yabyakiraga neza so phase ya mbere rero ya struggle no organization organization ya RPF yatangiye 1987 muri December tangirwa n'abantu bakeya His Excellency Red Fred ba Tito Rutaremara nabandi leti nyumba ba Musoni nubake cyane batangira RPF batangira RPF aba the political wing na military wing the military wing iba yayindi y'abanyarwanda bari muri mu ngabo za Uganda itagomba kwigaragaza igomba gusa kumenyekana kugeza igihe cyo kuvuga ngo we go politiko wingi yo yakomeje rakora yafunguye amasantre mu bihugu byose bikikije aka karere Zaire mu Rwanda hano Burundi Tanzania Kenya Uganda bashyira yose batangira kuzana kadazi bakigisha kadazi bazajya kwigisha abandi kadazi ariko bikorwa mu ibanga ariko on the military side abasirikare by 1990 abenshi bari bamaze kuba identified n'abatarabaye identified ntabwo cyari ikibazo kubera ko nubundi nta gihe na kimwe cyari kubaho ngo bahuza abanyarwanda ahantu hamwe bababwire bate tugiye gutaha no wabahuriza uri mu kindi gisirikare wabahuza gute byari ibanga gusa ku buryo ibi byaje no kwafectinga uburyo urugamba rwatangiye kuko abo bagiye babwira noneho nta n'amatelefone ahari amatelefone ahari y'icyo gihe yari yayandi yo kugira gutya ayo ugahamagara nko muri Kristi hari telefone imwe iriho pareto yicayeho cyangwa se ugahamagara ukavuga ngo no principal nahagera uze kumubwira ko ejo saa sita azahaguma kugira ngo nzavugane nawe so you can imagine iryo tumanaho ukoordinating abantu bageze mu 3400 kugira ngo bose bumve ubutumwa byari bigoye cyane batumaga umuntu agenda abwira kugeza aho on the 31st of September nibo kwa 9 kugira 31 n'umusimbyibuka ariko nziko bwake yari 1st October abashoboye kumva ko abantu bagomba kugenda kandi bari buhurire ahantu hamwe Kampala bakahahurira bakamanuka bafata inzira z'i Kigali
urumva ntabwo ari ibintu byari byoroshye ntabwo byari byoroshye yo coordination iragoye utoroka mu kindi gisirikare n'imbunda zabo abara abakomanda bakomeye nkaba leta munyenyezi byari biboroheye kuko yari brigade commander yashoboraga gufata ikamyo gashyiramo abasirikare n'imbunda zikomeye akamanuka ntagira umuhagarika ariko abava mu unit zitandukanye byari bigoye ariko finally abantu bahuriye ahantu Kampala nko masaha 6 y'ijoro bafata ibimodoka byaraho ngaho ntabwo nzi uko babimobilije bimwe amabasi se amakamyo amavatiri iki amwe byari by'abanyarwanda ibindi byari bya gisirikare abantu bafata inzira baza kwiroha ku mupaka mu buryo buri very disorganized nkuko nguko totally disorganized ntabwo bari muri formation nta muntu wajya gutera igihugu ameze gutyo ntibishoboka ubundi mwaba mugomba gushira nicyo bivuze ntabwo muri structure ya gisirikare ya command ya ntibababwiyaho muri bwinjirire uko hasa gisirikare giye kugaba igitero hari ibintu detail nyinshi cyane nyinshi ariko abantu baje just like that bafite excitement bafite anxiety ariko bari totally disorganized fortunately bagira ka gitumba hari abasirikare ba Habyarimana binywera za primus bakina amakarite biroroha kubakubita no kuhafata and then ubwo abantu nibwo batangiye kumenya ko binjiye mu gihugu abenshi ntibari bazi n'u Rwanda ntibari bazi dore ko naho bari barakuriye kwigana geography u Rwanda ntabwo barushyiragaho muri geography kuko iriya ni anglophone anglo-saxon yina francophone ahubwo mukiga ibijyanye na za Malawi n'ahandi hose Zimbabwe n'iki ariko u Rwanda ntawaruzi na geography yaro urumva rero abantu biroshye hariya mu Mutara of course ibibazo biratangira abantu bahageze mu afternoon ya 1st of October ba structuring aho igisirikare amu battalion nka 3-4 mu battalion 4 then mu gitondo cyakare mu rukerera of course nka leta ingabo za leta zari zamaze kwisuganya no kugaba no kutugabaho igitero tukiri ku mupaka zatangira zirasheringa za motazi tukiri ku mupaka na Red Fred atararangiza no kuvuga akivugana n'abasirikare yadukusanyije twari nka 400-600 gutyo abaje mbere atubwira ngo intambara tugiye kurwana ngo tuzayirwanana n'abaturage ngo bazajya bafata platoon commander bamuha abasirikare 30 agenda ajya ahantu akorane n'abaturage yubake capacity akomeze intambara ariko bamwe mu bari bazi u Rwanda nkanje nkabona ko bidashoboka kuko nari narahabaye navuga nti bingi bavuze no way ntabwo byakunda kuko nari narahabaye 1982 narahabaye nabaye impunzi ari za Kibondo Mutara namaze icyo iminsi mike ya 3-4 nari nzi hostility ihari uko iteye ndavuga nti okay ubwo niko tuzarwana atubwira ibi byose bya discipline n'iki akiraho ngaho umwanzi atangira kuturasa kurasa bikompara biza bigwa ubwe afata inzira ati umwanzi twari dutegereje araje munkurikire afata inzira agenda direct muri kaburimbo aho ibikompara bituruka bigwa niho agenda kandi ari uri imbere y'abantu bose nge kubwanje aho narindi naravuze ngo this is totally wrong naravuze nti aya ni amakosa akomeye cyane ariko nkareba abandi bakomanda banduta nkabona nta n'umwe ugize icyo abikoraho kandi ubwo Red Fred yaramaze kuvuga ngo uwumva afite ubwoba umupaka kuko twari ku mupaka urafunguye nafata inzira ati ubu ntitukiri ingabo za Uganda turi ingabo za RPA nibwo bwa mbere numvise ijambo RPA
ati kumenya ko tutakiri ingabo za Uganda agira gute ibi byose abikuraho ajugunya hakurya umupaka ufite ubwoba asubireyo ndavuga nti rero umuntu wavuze gutya ubu ntabwo ari je wapfa guhaguruka ngo nje kumubwira ngo ukoza amakosa yo kujya imbere y'abasirikare bose umwanzi ariho arasa ariko mbibona ko ari a big mistake mbona Lieutenant Colonel Adam Waswa ntacyo avuze Lieutenant Waswa yarapfuye 91 mbona Lieutenant Bunyenyezi ntacyo avuze mbona Lieutenant Bayingana ntacyo avuze abone ba majoro mbona ba Major Sam Kaka ntacyo bavuze mbona ese nige ujya kuvuga amafuti bavuge ko ndi umunyabwoba of course arakomeza aragenda uko umwanzi arasa aragenda ubwo natwe turakurikira twigabamo amayira abiri batarone byira ha batarone byira iburyo izindi muhanda wa kaburimbo of course tuza guhuriranya guhuriranya bweshongweze n'indi force yose abo basirikare bakuru batubwira bamwe muri twe ko yarashwe agapfa ubi unabibona ko byarangiye je ntabwo nabaye shocked nkuko abandi benshi babaye shocked kuko nari namaze kubyitegura nari namaze kubibona ko ari big mistake so urumva rero kuva icyo gihe mutakaje igisirikare niko cyubakwa mutakaje leader mutateguye ibindi byose ibikurikiraho ni catastrophe gusa so ubwo rero hakurikiyeho umwanzi kuturusha initiative nubwo ikiza abakuriki abenshi basirikare batabimenye bikatworohera gufata Nyagatare na Gabiro kuko abasirikare batabizi bo bagenda barwana gutyo ariko afuta Gabiro baje kubikeka bamwe bigenda bivugwa noneho bakabona n'abasirikare bakuru bandi bacitse intege nta initiatives bagifite ariko ubwo bihari ku itariki ya mbere ariko ni ya kabiri ko Fred yarashwe ku ya kabiri ubwo ku ya gatanu abafaransa baraza bava ibangi hari ibangi buriya abafaransa bagira ibigo muri Afrika Gabo ibangi buriya hari atwaze kujya ibanga aho turi bangi n'abafaransa buriya niho bavuye badutera muri 90 ubu ariko turi kumwe nabo so turi kumwe nabo kandi turi friendly force noneho so ubwo urumva rero abafaransa baraje Abafaransa bahamagaye na Mobutu nabazanye DSP Division Speciale Presidentielle iyo bawe n'umukoloneli witwaga Mayere ubwo ni 90 ubwo Mayere ni nawe mukoloneli General Mayere niwe 97 twaje gukubitana nawe twinjira Kinshasa dukuraho Mobutu niwe wari chef d'état major ubwo murumva ko duhuye kabiri buriya history hari ukuntu igenda yisubiramo so izo ngufu zije za leta zirimo indege zirimo burende zirimo atirare zirimo iki ntabwo twashobaga kuzisupportinga noneho organization ari dufite ibibazo byo kubura the leader birananirana Gabiro bayidukuramo turongera tuyibakuramo ariko ya za qualities navugaga high level patriotism resilience byose biradufasha byaradufashije kubera ko abazayirwa barashwe Gabiro babonye ko batari bushobora gusustaining intambara babwira iwabo ngo abantu turwana nabo nabiyahuze ntabwo ari abantu therefore ntabwo dushobora gukomeza uru rugamba abazayirwa icyo gihe bafashe inzira bagenda basahura inzira yose binjirira iwabo igoma ntabwo bahagumye Habyarimana ugatangira gukomeza abeshya abaturage first of all avuga ko umwanzi ari Uganda yamuteye ari abagande bamuteye icyo kinyoma kivaho avuga ko ari inyenzi zifite amatwi zifite imirizo demonization and genocide ideology ngira ngo yaje kwemera ko ari abanyarwanda nka 91
ariko mbere hose yari iza bagande cyangwa inyenzi inyenzi being the cockroaches zifite amatwi n'imirizo ibintu nk'ibyo muri ya genocide ideology ya so icyari gisigaye ni iki icyari gisigaye the last card twari dufite nuko twabona umuyobozi uza akayobora DRPA akayobora urugamba ntabwo twari dufitanye contact na His Excellency mbere yuko tujya gutera amezi make ya mbere abagande bari baramuhereje kwiga mu ishuri rikuru rya gisirikare ryitwa Fort Leavenworth muri Amerika atari uko bamukunze ari uko bamutinya kubera ko bari bazi ko bari baraketse ko abanyarwanda barimo kwiorganizing ariko badafite information baravuga bati muri aba bose bari hano ushoboye kuzabikora ntitubimenye n'uyu nguyu reka tumwohereze kwiga bamwohereza kwiga ariko ubwo urumva turi aho ngaho tudafite umuyobozi ntabwo ntawari ufitanye contact nawe nta nubwo twari tuzi aho ari nta nubwo twari tuzi uko yanashobora kuvayo akagera hariya ariko at one point kwa professors nka 20 twicaye ahantu tutavuga ukagera yitwa Nyamuhemura Ret Meja Bunyenyezi araza arahadusanga ati ko mutavuga niki turaceceka ati ndabizi ibyo mutekereza ati avuga mu giswahili musijare afande Paul anakuja na kifika haya yote yatamarizika so ubwo tugira muraro nyine ko agiye kuza dutangira gutegereza ni ryari azazira of course yagiye kuhagera mu cyumweru cya kabiri aciye mu nzira zigoranye abashaka kuzimenya ziri ku gihe yarabivuze muri interview aciye mu nzira zigoranye ahageze situation yari umunsi ku munsi situation yabagambi kurushaho ku buryo hageze nawe uhageze uri umuyobozi w'ingabo ushobora kuvuga uti ibi ntabwo ushobora kubyishoramo ntacyo nkiramira let me abandon the struggle reka tubivemo ariko ahageze yakusanyije ba officers bagihari bakiriho bakuru arababaza ati kuki mwageze kuri uru rwego kuki mwageze kuri uru rwego nicyo kibazo yababajije kuki mu rwana nabi mukagira kuri uru rwego aravuga ngo umwanze arakomeye aravuga ati no ntabwo umwanzi ashobora gukomera ntibishoboka ni mwebwe mu rwana nabi so already kuvuga ngo umwanzi ntakomeye iryo jambo ryahinduye imyumvire y'abasirikare ba RPA bumva koko ko umwanzi adakomeye then atangira ikitwaga reorganization ubwo twavuye kuri organization na no gutera tugeze kuri tugera no kuri setbacks setbacks ni bya bindi bibazo twahuye nabyo byo gupfusha abayobozi ariko noneho tugeze kuza kwa His Excellency akora reorganization reorganization yakoze ibintu habitatu nibuka ikintu cy'ambere yafashe force nzima yari taragira ibibazo igikomeye yari kiva ivuye muri Uganda kuko kuva mu ngabo za Uganda ntabwo abantu bose baziye rimwe buriya harabaje mbere abandi bari ruguru abandi bari no muri za South Sudan kuko icyo gihe twarwanaga na Bashir wa Sudan twafashaga SPRA urumva hari benshi babimenye nyuma bakumva kuri radio ko abanyarwanda bagiye nabo bakaza so afata abo ngabo bakiza abafashe arababriefinga neza ababwira uko bari burwane ababwira ko bava ka gitumba bagaca muri ya misozi yose ya za Kiyombe ya za Kivuye bakagenda bagatera gatuna wicyo yashakaga nibaza niho kuvuga ngo ka gitumba byananiranye mu mutara dusa nabaneshejwe ariko nidutera gatuna birabalancing kandi gatuna ni mu misozi
ntabwo aho hameze nko mu mutara aho umwanzi yazaga n'imodoka duca hejuru n'iki byose. So yohereza iyo force. Icya kabiri yakoze kwari ugufata za force zose ziri mu Kagera muri parike za nyanyagiye zabuze uko zivayo zitazi icyo ziri gukore zisonzeyeyo zimeze nabi zose azodaringa kuvayo kuvayo zitarwana zo avoiding umwanzi zikwepa umwanzi zikavayo harimwe gusa force imwe cyangwa komando umwe yabuze uko akurayo kuko we yari yageze kure cyane yitwaga Lt Captain Bitamazire yari yageze za Kayonza na za Nyawera hariya muri Gahini. So aburukwa mukurayo yohereza force ijya kumusanganira force mubona nko mu kilometero kimwe hakurya umwanzi abaramurasha. So Bitamazira agwa aho ngaho. Ubwo ntiyaboneka ariko abandi ba commanders bose bavayo. So ubwo arakora reorganization ya RPA kuri tere. Icya kabiri yagomba gukora reorganization ya RPF ku banyamuryango bose muri region yose. Kubera ko abanyamuryango bamaze kumva ko Red Fred yapfuye, rumor is going around, ntibazi nuko yapfuye, bamwe barasuspekiratinga, basubiranyemo, baramwishe, bagize gute. Ibintu nk'ibyo. Arabo organizinga, abashyira ku murongo, and then struggle irakomeza. Icyo gihe rero ahindura imirwanire. Mbere twarwanaga uburyo buri conventional twarwanaga nk'ibyihebe nibyo mbabwira nk'ibyihebe ingabo za Habyarimana zigashyira ku musozi 14 4 baro anti-aircraft zikadutega machine guns ibifaru indege hejuru twebwe tukagenda n'utubunda twacu twapanuwe twareza gatuza mpaka ukagira kuri izo mbundo abapfa bagapfa kandi ubone mu mutara hagize gute harashashe barakurasira mu birometro 3-4 kurinda ubageraho murumva ukuntu abantu bari bateye niyo mpamvu bazarirwa bavuze ko RPA ari ibyihebe kandi koko ubibonye usanga bari ibyihebe nuko byari bimeze. So His Excellency ahindura iyo mirwanire ava muri yo conventional war fighting adushyira muri gorilla mobile warfare kurwana ibitero shuma kurasa umwanza hatazi kumurasa hata kubona kumugwa gitumo kumurasa mu ijoro kumurasa mu rukerera kumurasa umugenda kumurasa inyuma kumutesha umutwe ntamenye ahuri ahindura imirwanire completely arayihindura. So iyo mirwanire niyo twatinzemo 9-1 yose kugera mu birunga ariko at the same time agashaka kwereka amahanga ko RPA ikomeye niko gutera za Ruhengeri gufungura prison n'ibindi. So ubwo intambara ihindura isura kugera 9-1 mu kwezi kwa 7 arongera ahindura imirwanire ubwo RPA yari imaze icyo gihe cyose mu bitero shuma muri gorilla warfare inyeshyamba nibwo niho izina inyeshyamba ryavuye abo kwa Habyarimana bavuga ngo abantu bari twikira ijoro ngo abantu n'inyeshyamba ntabwo bagaragara nuko nguko byari bimeze ariko 9-1 mu kwezi kwa 7 ahindura imirwanire ategeka abasirikare hariya muri komine Kiyombe ubwo ni umuntu yavuga ko ari muri Nyagatare ariko hegera Gicumbi ahitwa za Gikoba ategeka abasirikare gucukura indaki imyobo kuko ubundi twarwanaga gitero shuma gukubita twiruka icyo twashakaga ni imbunda ni imiti ni imyambaro uko icyo gihe twari tutarakagira imyambaro ariko y'umwanzi nyine guhera ku nkweto n'amasogisi n'ikariso byose na t-shirt no umwanya ugakuramo ukambara niko byari bimeze
uko yabantu bazanye yari yarabacikiye so ategeka ko abantu bacukura imyobo acukuriye ndaki ndaki irahari n'ubu gikoba RDB yayifashe nka yabantu bato tourists bagomba kureba mu byo bita liberation trail n'ubu giye yo wayibona iyo ndaki ategeka abasirikare bose gushika mu bagacukura ndaki abasirikare bacukura ndaki ameke gashobora ko buri musirikare acukura ndaki azitinze iyo cukuye ndaki ni ukuvuga ko nta withdraw nta guhunga ugomba kuhaguma ntabwo wava mu mwobo ngo wiruke urashikama mugategereza umwanzi so acukura ndaki yerekana abasirikare bose ko bacukura ndaki ubwo tuba muri icyo twise entrenchment and holding territory ahantu hatoya cyane hatari hanini ariko Habyarimana agaba ibitero byose bibaho akoresha imbaraga zose zishoboka zo gutera yarabanje agaba igitero ibitero yabyitaga amaze natandukanye hari icyo yabanje kwita simusiga iraza irarwana ukwezi kurashira akurikizaho ikitwa rukokoma iratera ukwezi kurashira akurikizaho ikiswe groupement mobile muvumba icyo kiratera ukwezi kurashira noneho apanga icyarurangiza yavuga ko kigomba ko guhakura inkotanyi yise operation ratissage combiné nayiraza iratera birayinanira bimunaniye Habyarimana nkuko twaba turi aha ngaha nawe hakurya yacu acukura imyobo turarebana tugwa miswe akajya gabo dutero shuma bikanga akaza gutera tukamurasa bigeza aho 92 His Excellency abona nyine ntaho tuva ntaho tujya na Habyarimana nawe yarafunze aho ngaho ahitamo kuvuga ati imyobo turayivamo turajya gutera handi abasirikare bari barimenyereye aho ngaho mu myobo yabo hari intoke bakenga inzagwa bakanywa imitobe amashaza yari yezaga ibishyimbo bameze neza ati tukahava tukajya gutera ibyumba aho kuri iriya ndaki nimuhagera muzabona udutebe utwo dutebe nitwo yakoreyeho inama ati turajya gutera ibyumba bakamandazi bubika imitwe buburi imitwe bamubwira batafande turashize imyobo yacu turayivamo Habyarimana arayifata nayifata turongera kwirukanka ku misozi nta handi ibyumba turayibura tubure na hano ubwo urumva ni ha handi nababwiraga ko muri struggle agomba kuba decision making umuyobozi agomba kuba decisive agafata icyemezo ariko gifite inyungu abantu bose arababaza ati se ubundi muri liberation y'u Rwanda muri mission mufite mu liberating u Rwanda mwaje kuguma muri imyobo iyi niyo end state iyi niyo end state niho mwaje kuguma batoya ati cyakabiri ati nimujya kurasa ibyumba Habyarimana arashaka iki muri imyobo ahubwo mwakwibajije ko ari bubasanga ibyumba ati rero we go afata inzira ubwe turagenda itariki 5 z'ukwa gatandatu 1992 dutera umujyi wa byumba the territory became big ka kandi twitaga centimeter ka gikoba muri za ndaki noneho dukavarinze part y'umutara part ya byumba part ya burera part ya musanze ubwo territory ya RPF ya controllingaga ibanini ubwo ariko tukiri muri ya myobo Habyarimana imishyikirano yari yatangiye arusha gutyo ariko ari gusuzugura gusa RPF ntacyo bashaka kumva ariko nyuma yaho ibyo bitero na territory expandingiye imishyikirano noneho iba serious nibwo hemezwaga ko haza ingabo za African Union zitwaga UNIMOG
zarasiyobowe no mu general mu Nigeria witwaga General Palayo Gondipe zarimo ndibuka ba Zambia ba Zimbabwe nabandi zira deploying aho ngaho kugira ngo hataba gushotorana arusha imishyikirano ikomere ubwo ariko mu gihugu hano ibintu byarahindutse byarahindutse amashyaka menshi yari yavutse arimo za PSD arimo za PR arimo za PDSiki yose amereye nabi Habyarimana at the same time amashyaka ariho arahura na FPR Bujumbura ni Burusiya barashyira hamwe barumvikana at the same time amashyaka aravahana Kigali ku mugaragaro araza ku murindi guhura na FPR no gukora inama babandi bose bishe muri genocide abitwa bagafaranga banzamurambaho bangango bande bose barazaga barando Randward Ndasingwa bose barazaga ku murindi Habyarimana bimutera ubwoba uko kugira ubwoba kwa Habyarimana kurimo aha amashyaka ashyize hamwe na FPR muri Arusha ashyize hamwe na FPR kuri tere hano ashyize hamwe na FPR ahantu hose bimutera ubwoba nibwo yihutishaga ku developing concept ya CDR na structure yayo y'intera hamwe kuva ku national level kugera kuri nyumba 10 nuko ngo ko byihuse no kujya mu mashaka akayahinduramo power uko yabaguraga uko yageraga gute no gukoresha radio RTM n'iki byose agakora campaign iteye ubwoba yo guhindura ibitekerezo akazana ingenga bitekerezo na n'ikibazo cy'amoko byose agatangira mobilization ikomeye cyane RTM nuko hano hawenda hari abakuru bayumvaga habwo mbizi ariko twarumvaga aho twari turi RTM was very dangerous radio RTM n'abantu bayikoragaho barabahanga pe ku muturage usanzwe w'umunyarwanda uri illiterate cyangwa semi-literate cyangwa politically illiterate yumva biriya bintu na ziriya ndirimbo n'ukuntu babivugaga no iki byose basically RTM niyo yakamandinga urugamba byarumvikanaga uko genocide ideology iri bwihute cyane ikagera ku banyarwanda benshi cyane so ariko iyo amashyaka yakomeje ari vigilante bamwe baraza ku murindi kenshi cyane kugeza 93 itariki enye z'ukwa 8 93 ubwo twari tukiri muri ceasefire ariko Habyarimana agenda abyica yica abantu niba mwibuka neza 93 mu kwezi kwa kabiri itariki 8 RPA yagabye igitero kinini cyane kandi twari muri ceasefire twari mu bintu byarusha mu kumvikana impamvu nuko Habyarimana yisha abantu Bugesera iri nka test iyo concept ye y'intera hamwe na genocide yica abantu Bugesera yica n'abantu Kibirira muri Ngororero RPA commander yodaringa ko tugaba igitero kuri Habyarimana forces ziramuvinga ziraza zigera hano hafi ya Shurungi zigera hafi ya Shurungi hano ni ukuvuga ko iyo adahagarika na Kigali yari kuyifata icyo gihe ariko kubera ko uko amahanga yaravuze process ya Arusha yaragendaga ariko still kubera ko hari haramaze kuba engagement hagati ya RPF n'amashyaka yandi RPF yanga ngira ngo kuba yakomeza ngo ifate ubutegetsi yonyine kuko imishyikirano yasaga naho ihuriweho n'amashyaka menshi so bategeka ko abasirikare basubira inyuma RPS subira inyuma mu birindiro byayo ariko His Excellency negotiating neza ku buryo aho twari twageze nta zindi ngabo za Habyarimana zigomba kuhaba bayita zone tampo then tujya imishyikirano irongera irasubukurwa ndetse Habyarimana haraho yageze abazungu n'iki bamubwira ko agomba guhura na FPR aremera bategura uko abayobozi ba FPR bahurira na Habyarimana Kinihira hariya Kinihira muri Gicumbi barategura Habyarimana araza na ka helicopter ke turamwakira ni natwe twamukoreye uburinzi nitwe twamuhaye security icyo gihe
kuko nito twaha controllingaga turamwakira ubwo hitwaga ngo ni zone tampo ariko of course twe twaraha controllingaga yitwaga ngo nta muntu uhayobora ariko twarahayoboraga n'abaturage benshi bari bariruhukije kubera ko ingabo za leta zari zarabamaze zifata abagore ku ngufu izisahura twebwe twahagera muri ya discipline yacu ahubwo bakabona tubanye neza nabo so ubwo rero imishyikirano irakomeza itariki enye zo kwa munani imishyikirano ya Arusha irasinywa isinywa kuvanga ingabo isinywa ku sharing government ubwo ingabo za RPA zagombaga kuba 40% za leta zikaba 60% twe ntacyo byari bidutwaye kuko nubundi twarwanaga abaturuta ubwinshi ntabwo twigeze tunganya umubare nubundi baraturutaga so tukavuga tuti nta kibazo 40% nta problem abandi turabademobiliza wenda so ariko itariki enye z'ukwa munane imishyikirano isinywe bukeye mu gitondo itariki eshanu z'ukwa munane 93 Habyarimana afungura radio Eritrema urumva asinya imishyikirano uyu munsi y'amahoro mu gitondo afunguye itariki eshanu radio Eritrema radio Eritrema itangira nyine gukoronga guhamagarira genocide ibyo byose RPF ikumva ko nibyo turarwana na extremist government ariko wenda hari bizashoboka bigeze muri December tariki 28 biba ngombwa ko imishyikirano iba implemented ari nabwo hategetswe ko ingabo za FPR 600 n'abanyapolitike bayo baza I Kigali ubwo dushaka rero aho baza kuba nagize amahirwe yo kuba muri delegation yo kuva ku murinde kuza gushaka aho izo ngabo ziri bubi aho bashakaga kudushyira baduproposaga warabibonaga ko nubundi biri muri ya sense yo y'intambara yo kutumara kuko baduproposje ku gasozi kambura buturo hari agashuri kaduruwa wabona mbura buturo wabonamo Kigali na ka Kigali zose zimeze gutya ukabona ko ari ukutwica baronje baduproposa ka kami kakami wabona imisozi iri hejuru nabwo ukabona ko ari umugambi utari mwiza ariko twaje kugira imana mu negotiation zahereye mu gitondo saa 3 kugeza saa 11 n'igice hagira aba XFAR bamwe badohora ubwo ari uhagarariye imishyikirano General Darere wo mu Canada wari uyoboye MINUAR hagira umujenerali mu XFAR umwe gusa atanga agahenge kuko twajya muri Senate uwo yari General Rwarakabije Paul turababwira ubwo twebwe argument yacu yari kuvuga ngo turashaka Senate ariko Senate twari twayibonye tukabona aho iri ari ahantu horoshye kuri force ingufu y'ibyumba ni kese habaye ikibazo kandi yoroshye no kuyidefenda nubwo yari yegereye abajepe bwose ariko argument yacu ikaba ngo twebwe tumaze imyaka ine mu myobo iyi Senate ni hoteli irimo ibitanda n'amashuka azakuvurira mwaturetse ko tuje kuvanga tukigira muri ibi bitanda tukaryama abamwe bati ariko mwabaretse General Rwarakabije afunguraho kantu gato tukuririraho na General Dare dusinya ko tuza muri Senate kandi koko turaza muri Senate abasirikare baraza itariki 28 z'ukwa 12 sinzi niba hari ababonye ingabo zinjira ziri mu mabasi ya Notre-Dame muziva ku murinde zinjira Senede yari nka zari basi nyinshi cyane abasirikare 600 urumva ko ari benshi ariko guhera gasyata ukagira kuri Senede ntabwo washoboraga kubona aho ukandagira abantu bose bavuye Nyamirambo bavuye hano za Kimisagara bavuye ahantu hose bose bajya ku muhanda kwakira inkotanyi ibyo byose bitera Habyarimana ikibazo so abasirikare bageze muri Senede mu gitondo wari uyoboye radio Eritrea mu witwaga Kantano aza kureba atunguka kuri geti asaba ngo arashaka kureba inyenzi ko zisa ati ndashaka kureba inyenzi ko zisa atunguka kuri geti gusa baramu babazo wari uyoboye izo ngabo General Kayonga yari yitwa na colonel
Kayonga Charles ati ni mumurekaze akinjira kuri gate arunguruka gutya abona abasirikare ba rapie bari mu myobo avuze induru ati Habyarimana yabikibwa mwe kanyagomwe ati izi nyenzi zaraye mu myobo zizigera zisubirayo ubwo urumva abo mu mitekerereze yabo inyenzi zari zo gusubirayo ntabwo zari zo kujya muri leta murumva ibyo nakantu gato ariko kerekana the extremist group uko yatekerezaga either barabamara cyangwa se bazasubirayo imishyikirano ntizabo so ibyakorwaga byose bya binavugaga decision making ifatwa na leadership sometimes the decision is a risk undertaking yo kohereza abasirikare 600 bashobora kuba surrounded mu munsi umwe ugasanga babamaze bose nabo banyepolitiki ni decision mu interest z'igihugu in case mishikirani kunze ni na gesture nziza ifashwe na leadership ariko it's even risky so it's up to the leader to minimizing a risk ariko we yari yavuze uko yabitekerezaga yaravugaga ati abasirikare banje 600 barapie bari mu ndaki bazengurutse SND batewe impande zose jewe kuva ku murindi n'ingabo zanje ntabwo byamfata iminsi 2 ntarabageraho kandi ziri yangabo ntawazikura mu myobo mu minsi 2 ndazize niyo risk niyo ntuza yafashe yo kuminimizinga the risk so yohereza ingabo ziraza then biza kugaragara ko imishyikirano itazakunda kubera ko hari ibikorwa bya politiki byakorerwaga rusha n'ubwumvikane ariko hari n'ibya gisirikare twagombaga guhura n'abo basirikare bandi ba leta kugira ngo twumvikane ku gisirikare kizavanga clear aba ofisiye twahuraga nabo barimo ba Anatole Sengiyumva barimo ba Aloyzi Ntuwiragabo barimo ba Bagosora baratubwiraga very clearly bagosora mu magambo yo turi ngondore imbere ya General Dareri twatangiye saa 2 za mu gitondo mu nama tukageza saa 11 za mu gitondo umunsi wose nijoro mu rukerera Bagosora aravuga ati bi byose turarushya n'uyu muzungu avuga mu kinyarwanda ubundi bavugaga mu gifaransa kugira ngo abazungu bumve abandi tukavuga mu cyongereza bakakora interpretation aravuga wahindura mu kinyarwanda aravuga ati ingoma bihumbi umututsi adakandagiye mu ngabo z'iki gihugu gutyo ingoma bihumbi umututsi adakandagiye mu ngabo z'iki gihugu uyu mugabo turamuruhiriza ubusa ubwo General Dareri abona abantu bararakaye abona imijinya kuko twebwe ku ruhande rwacu twaravuze tuti Bagosora urashaka iki twarakunesheje nushaka naha none duhagaze dutangire intambara hano turakurasa kandi tugufatanye n'igihugu ariko bari abantu bari bafite level ya extremism ibo iri wavuga ngo ni madness bari nk'abasazi of course bari bafitemo n'agasuzuguro baratubonaga bakabona icyo gihe twari tukiri muri aba late 20s babo tubonaga ko turi abana ikindi kubera ko tutavugaga igifaransa baravugaga ngo turi illiterate bakavuga batari ko se bwo ni tunavanga namwe muzakora iki harimo nibura n'umwe ufite perimi ngo azatware imodoka harimo se n'uzi kwandika ngo azaba umukarani ubundi turavanga namwe mufite qualification ihe yo kuba abasirikare tutse ko twabanesheje ati ibyo byo kurwana nibyo muzi nta bindi by'inyeshya barangiza bati mwanesheje politiki ntabwo mwanesheje igisirikare nibyo twabaga turimo muri iyo mishyikirano y'igisirikare twarabibonaga ko nothing will work out twarabibonaga ko nubwo twavanga tukaza tukajya mu bigo bya gisirikare bwari buke turasana ariko still bigakomeza nk'aho imishyikirano
izaba kugeza aho genocide yabereye tariki za 7 z'ukwa kane 94 nabwo mu bintu mu situation ubona aho yari igeze the extremist group nta choice yindi yari ifite either ku implementing Arusha cyangwa se gukora genocide bakaribu ko babishwanyuza ntabwo byumvikana ukuntu president Habyarimana yagiye ku kibuga cy'indege ajya Arusha cyangwa Dar es Salaam yagera ku kibuga cy'indege agahamagaza chef d'état major général général Castar Bizimungu yamugeraho ku kibuga cy'indege aturira tugende cyambere nta hantu na hamwe president ajyana na chef d'état major w'ingabo mu ndege imwe ntabwo bijya bibaho ntaho biraba nicyo gihe byabaye ubanza bitazanongera umugabo ati moje nare ntabwo niteguye ati injira mu ndege aramwinjiza barajyana ubwo ari ku cyumweru kimwe mbere yuko indege igwa bari barimuye abantu bose batuye Masaka Kanombe muri ibyo bice kandi abenshi yari imiryango y'abasirikare babajepe barayimuye ukibaza icyo bayimurira kikakuyobera indege iraza indege za icyo gihe information zihari zifatika nuko hari indege eshatu cyangwa enye mu kirere hari indege ya Croix Rouge hari indege ya Minwari hari SN Brussels n'indege ya Habyarimana zose za approachingira kimwe Kanombe kandi control tower yari muri ya mugabo uje unabivuga neza wirutsiro hariya niwe ubisobanura neza ni na wasobanuriye aba France b'investigatingaga indege zindi zose yarazihagaritse arazihagarika ziguma zihuvaringa kwa kundi bazahagarika zikaguma mu kirere kugira ngo ya president abari imanuka so waroze muri zo ndege nye indege ya Habyarimana ko arije ubwo niwe waruzi exactly ko iyo ngi ari Habyarimana indege iraguye indege iguye abajepe bafunga n'abafaransa babaga mu bajepe bafunga ahantu hose babuza Minwari kwinjira babuza ababirigi kujyayo babuza nabandi basirikare kujyayo barahafunga bakore byo bakoraga ibyitwa black box biba muri buri ndege kugeza uyu munsi nta wuzi ahwire barashakishije yarabuze kandi indege yaraguye mu rugo kwa Habyarimana kuri piscine mu igaraje umugore anywa champagne aho ngaho kuri piscine n'abashyitsi so ubwo ariko abari babizi exactly either ni babagosora cyangwa ni bantu wiragabo cyangwa ni bansenga yumva natori abo bantu bagomba kuba bari bazi exactly ikiriho kiba kandi bari bazi ko bagiye kurwana neza batari mu mishyikirano intera hamwe structure bamaze kuzubaka bahindura immediately ubuyobozi babanza gushyiraho General Gatsinzi of course General Gatsinzi bamushyizeho kugira ngo bajijishe kubera ko Gatsinzi nk'umunyakigali ntabwo yashoboraga kuyobora ziriya ngabo ntabwo byashobokaga immediately nubundi Gatsinzi bari baramwirukanye mu Mutara muri ya yindi operation ya tissage combine baramwirukanye bamukuramo n'abandi bose abo bitabanyenduga wavukaga majyepfo wese bamu icyo gihe mu Mutara ku rugamba barahamukuye bose babakuramo wumve ikibazo cya ideological backwardness uko icyo gishobora gutera so ubwo bahita bashyiraho uriya wundi wasimbuye bashyiraho Bizimungu abari buyobora urugamba bibaza ko bagiye kurwana batangira kurwana nuko intambara yo guhagarika genocide yatangiye itariki 8 batangiye gutera ahantu hose batangiye kwica abantu batangiye gutera SND His Excellency atanga itangazo kuri radio Muhabura arabahamagara FAR gisirikare cya Habyarimana arababwira ati mbahaye choices ebyiri ni muhitemo eshatu muhitemo
ya mbere kutivanga mu gukora genocide ya kabiri kudusanga turabakira ya gatatu kwivanga muri genocide tukabarasa wasomye iryo tangazo ubakora muri ambasade yacu Abu Dhabi nibagiwe izina rya ariko arahari of course far ntabyo yigeze yubahiriza ijya muri genocide arapiye irwana nayo ntabwo byari byoroshye kurwana intambara y'amezi atatu uhagarika genocide rescuing abantu urwana na far n'imitwe intera hamwe nyinshi itandukanye ahantu hose kubera ko RPA effective force yarwanaga byari 2019 far byari 2050 gendarmerie byari 30 washyiraho za police communal washyiraho intera hamwe imitwe itandukanye ni force yari ikomeye kuba yahangana na RPA yahangana nayo ariko mu mezi atatu muri za values navugaga ubwitange resilience courage charisma abasirikare ba RPA byobyifatamo neza bararwana bahagarika genocide of course eta majoro yari hano muri hoteli Serena icyo gihe yitwaga diplomate niho eta majoro yari iri niho yakoreraga operation headquarters yabo yari Nyamirambo muri stade ari naho General Kabirigi yakoreraga ari nawe wa coordinatingaga ibikorwa by'ubwicanyi byose genocide hano muri Kigali hose erega twabaga tubumva twarabumvaga y'ubwange Kabirigi naramwiyumviye neza n'ubu ijwi rye ntabwo ririgera rimvamo kuko twabaga dufite communication nabo baratwumvaga baratumonitoringaga natwe twarabamonitoringaga iyo washaka kujya mu cyano yabo warabumvaga Kabirigi yakoreshaga korosani yitwaga irondere mu gisirikare ntabwo uvuga izina ryawe nkuko His Excellency yara throughout muri ibihe byose byo guhagarika genocide yari zero bravo noneho Kabirigi numva korosani imuhamagaye ariko menya ko ari korosani twarwanaga nayo Nyamirambo ya commanding office yitwaga zero trois aramuhamagara irondere zero trois Kabirigi aramusubiza amvaye uwo nguwo zero trois ari we commanding officer aramubwira ati mu general hano kuri Saint André tuhasanze bwa bututsi bugeze muri 200 nkora iki Kabirigi aramusubiza urambwira iki wa macuho we kuraho umwanda vuba urumva ingabo zacu zaraho ngaho rebero genari rebero icyo gihe mbona ingabo zacu ziraho turazibwira ngo zigerageze ku gushaka Saint André ntawuze Saint André aho iri ntawuze iki ariko mu mwanya muto twumvaga amasasu n'imirupuko ya za grenade bamara abantu so nibyo bakoraga Kabirigi ubu ngubu yatsinze urubanza rusha ubu ngubu araho ari free yaratsinze niko bimeze so rero kugera aho bageraho bava muri Kigali of course barashumba barananiwe ntakindi barananiwe kubera ko RPA yinjiye Nyamirambo urumva ifunze Nyamirambo yinjira Shorongi ubwikasa umuhanda wa Ruhengeri yambuka Nyabarongo ikata kuri Runda ubwo ikiraro Nyabarongo iragikase yinjira Bugesera irakomeza ijya mu majyepfo ijya Huye ubwo umuhanda wa Bugesera urakase wabyumbura kase wakayonzura kase so basanga etamajoro yabo hano aho bari muri diplomati muri hotel aho Serena yubatse basanga inzira yonyine isigaye basohokeramo ari uguca hariya kuri score giti kinyoni score
ugakomeza niko gahanda k'igitaka kari gasigaye iyo batinda aho umunsi umwe twari dufite force imanuka nayo kuhafunga baratangurana baragenda ariko bamekinje suwa ngo barajyanye bajyanye buri kintu cyose kibaho abantu ibintu iki byose baragiye of course ntabwo ari buri muntu wese wagiye ntabwo ari umuntu wese wahunze nta nubwo twavuga ngo abasirikare bose bafare ngo bari babi no ntabwo ariko bose bari babi ariko bari muri system mbi cyane kubera ko muri abo bahunze hari 1500 basigaye batagiye mu gitondo cyaho cy'itariki enye zo kwakira turababona baraza baradusanga n'imbunda zabo 1500 of course kwa kundi his excellency yavuze ati abadakora genocide mudusange aba 1500 baradusanga nibwo babatwaraga igako abandi rubona majyepfo 870 mu mezi abiri baraza bavanga n'izindi ngabo buri muntu ku grade ye no ku kazi yakoraga exactly nta kumugabanyiriza so ubwo urugendo rwo kubaka igihugu rutangiriraho ngaho igihugu cyashwanyutse igihugu cyashize completely abari abakuru bazi 94 uko yari imeze picture yayo uyitekerereje ushushanyije nibisiga byo ku isi yose bya bisiga bifite nuza gute n'iminwa gute byose ngira ngo byatumanyeho ku isi yose biza kurya abantu bari muri bari kuri street imbwa zose zavuye mu rupango n'izavuye hehe zose zaryaga abantu zarabyibushye n'amapusi yabuze ibiryo n'iki byose buri kintu cyose cyarabyibushye ubwo ariko abafaransa muribuka ko bari baje batangiye ibyitwa zone turquoise biha mandate muri UN ubwo bashakaga gukata Musanze ni ukuvuga ko tuvuga ibya kera ni Ruhengeri na Gitarama na Butare gusubira muri West iyo bari bayikase muri zone turquoise ubwo hari the thinking yo kuvuga ngo u Rwanda rukatwemo kabiri kuko abahutu n'abatutsi batabana bakatemo kabiri bamwe bajye muri east abandi bajye muri west uko bari kuvangura rero ibyo nirindi hurizo kuvuga ngo aba bajya haba bajya ngo kuko ingoma 1000 ntibazigera babana ntabwo byashoboka therefore bakatemo kabiri igihugu kibane gutyo zone turquoise kindi yari igamije kwari ukuvuga ngo yoganizing aba ba XFAR bahunga nibikoresho byabo n'intera hamwe ba traininze babya bazikwipinge neza bazihe ibikoresho neza bongere batere ariko abafaransa ntabwo byaboroheye kubera ko naho bagerageje ubwabo gukubitana na RPA ibutare bava gikongoro binjira muri butare ikibatsi bakubitanye nacyo cyaberetse ko bitashoboka bahise ubutare bayivaho basubira gikongoro abandi bagerageje guturuka Kibuye binjira Gitarama ku rutare Rwanda bakubitanye na company ya RPA ku rutare Rwanda mu minota 30 barwanye bakayifata company y'abafaransa bakayambura imbunda bagasaba his excellency ngo tubakorere iki ati nimubahe imbunda zabo mbabwire birukamba ni nako yabikoze urumva ko abo bantu babonye ko bidashoboka ikindi abo baje gutabara aribo ba XFAR abo baje kuri organizing ngo babategure neza babahe ibikoresho ahubwo wabonaga XFAR iza ibacaho yiruka nk'ijya muri Congo nta no kubavugisha so ubwo rero ntacyo bazajyaga ku organize birabagora ubwo duhangana na zone turquoise n'amabi yakoraga ariko mu kwezi kumwe bamaze inyanga iminsi 21 nabo babona ko bidashoboka bafunga imizigo yabo ahubwo bajya gutegura intambara muri Congo kuko bayobaraga mu butu bajya gute inkambi z'impunzi bari bumvikanye n'amabutu ko zitajya kure zijya ku mupaka hafi ku mupaka so batangira gutegurira muri Congo niyo mpamvu mu 1995
ibitero byari byatangiye kuva muri Congo still biza mu Rwanda batega amamodoka bakica abantu muribuka ibitero bya burarirwa abitwa ba Colonel Rwabukwisi bari barafasha ahitwa Gafunzo muri Nyamasheke ikirwa cyayo waba bari bagifashe so ngira bari mu myiteguro ya nyuma noneho yo kugaba igitero simusiga 96 tariki 20 z'ukwa 10 nibwo His Excellency yatangaga itangazo ari Karongi mbere yaho gatoya yatanze itangazo ari Karongi asaba UN ko yatandukanye impunzi na XFAR na n'intera hamwe abafite imbunda na badafite imbunda ikindi ku impunzi zitaguma ku mupaka hafi kandi zifite gutaha ati nimutabikora UN ndabyikorera ku itariki 20 z'ukwa 10 arabyikorera ajye of course ntabwo iyo process yo gusecuaringa Rwanda yo ku ntabwo yari yoroshye Rwanda rutariho nababwiye gusa ko bashaka kurugabanya mu kabiri ariko hari n'igitekerezo cyo kuvuga ngo ibihugu duturanye abanyarwanda ntibashobora kuziyobora nubundi ibihugu duturanye bifite abanyarwanda mu bihugu byabo buri gihugu gifateho agapande abegereye Tanzania bagende abegereye Burundi bagende abegereye Uganda bagende abegereye Kongo bagende noneho ntaho bazongera guhurira kugira ngo bicane ubwo ikibazo kizaba kibaye dissolved kuko nta Rwanda ruzaba ruhari ibyo bitekerezo byose byari bihari yari debate ihari zo zose zari challenge zara PF gusavinga no gusecuaringa the Rwandan nation no kongera kuyubaka bushya no kongera kuyiha imbaraga n'icyubahiro igihugu gikwiye and they did it mu gihe gitoya through good leadership byarashobotse ubwo kubera ubuyobozi byarashobotse nizo ntambara bashatse guteza 96 97 z'igicengezi n'umunani n'icyenda kugeza 2002 zose VRPA yari gifite wa mutima wayo the spirit the strength the character yarazitsinze izitsindira nakure cyane ku buryo abanyarwanda bari bagihungabanye hano nta n'ikintu bumvise ari ntambara zarwanywe abanyarwanda hano 94 na 5 na 6 na 7 n'umunani n'icyenda 2002 na 1 hari ntambara mbi cyane zikomeye cyane zarwaniwe hirya iyo mu birometero 2600 zirimo indege zirimo bifaru zirimo ibihugu bitagira ingano umunani n'andi mitwe y'intamba y'abarwanyi itandukanye byose byari bigamije kuza kongera gufata u Rwanda ariko DRPA single handed yonyine no muri za character zayo muri za values zayo yahanganiye nabyo iyo ngiyo ku buryo nta nisasu ryumvikanye hano ibi byose byatanze environment nziza byatanze environment enabling the leadership yari maze kujyaho ya leta y'ubumwe RPF n'andi mashyaka yose atarakoze genocide utangira noneho from the scratch kubaka igihugu aho cyavuye naho aho kigeze murahabona you are the next generation igomba noneho kuzuza kuzageza kuri the end state we want ariyo Rwanda rugizwe n'igihugu kiri middle income economy kiri developing kiri developed kandi nkuko twabivuze biri possible urebye aho twavuye naho tugeze nta doubt nimwe avuga ko Rwanda rutaba a developed nation muri aka karere nta nimwe ntabwo byashoboka byose biri mu maboko ya the next generation aribo mwebwe thank you so much